Ntabwo mbizi niba ubyita ibyiza cyangwa ibibi byo kunywa itabi, gusa itabi rituma udasaza kuko upfa ukiri muto. Ntabwo abantu bagusakuriza kuko ntawe ukwegera kubw'umwuka mubi ukuva mu gihanga. Iyo unywa itabi nta mujura wakwiba kuko urara ukorora kubera igituntu watewe n'itabi. Ntiwirirwa utekereza cyane kuko uba wararwaye kanseri y'ubwonko. Ntabwo wirirwa urwanira ikigori kuko amenyo yose aba ajegajega cyangwa yarashizemo kubera ifumbi. Abana ntabwo bagusakuriza kuko uruhu rwawe rwarashaje imburagihe ruba rubakanga. Niba warabaswe n'itabi reka nkugire inama. Nubwo bitoroshye kurireka ariko birashoboka. Ugomba kwitoza kuryigomwa gake gake, buhoro buhoro bizagenda biza. Ibyo byagufasha mu rugendo rwo kurireka burundu, bityo ubuzima bwawe ukabukura mu kaga.